Aha turi ni mudugudu yitwa Umurema Mpango, numwe mu midugudu iherereye mu murenge wa Kabare wa karere ka Kayonza. Abaturage bari mu mirimo yabo y'ubuhinzi, bivuze ko inzu nyinshi usanga zikinze nta muntu hari. Abadamu batuye muri uyu mudugudu bafashe icyemezo cyo kwicungira umutekano kubera ibibazo bahuraga nabyo mu minsi yashize. Umwaka ugiye gushira bakora iki gikorwa. Ese kubera iki babitekereje, byabagejejeho iki, isomo ryabahaye ni irihe? Bageze kuki, icyerekezo cyabo ni ikihe? Imibanire yabo se yo imeze ite? Ubu rero twagiye gukora ntashye sanga inzu bayimenye neza neza, ibishyimbo, ibigori, imyenda nta na kenda nagiye naraje, mbese n'umuntu niwe wampaye akenda nambara mu gitondo cyaho. Uko nari nagiye guhinga ameze niko natashye sanga neza neza bakukumbye. Njye numvise shaka irondo, iri rondo ryambereye ryiza pe, ryambereye ryiza kuva turigiyeho rwose, nta kibazo cyari cyagaruka nk'icyo. Twajyaga tujya gukora cyane iyi myaka yeze, twajya gukora twasa tugasanga ba mu midugudu abantu bagiyemo barisha inzugi, bateruye imyaka, ntibatinyaga no kujyana nk'ihene iri mu mbuga. Ubwo rero tubibonye gutyo, umudugudu aravuga ati nimuze dukore inama turebe ukuntu twakwicungira umutekano. Aratubwira ati tubigiyemo, aravuga ati namwe abagabo barara ijoro n'ijoro, irondo n'ijoro, abadamu namwe ku manywa mujye mugirirwa, babiri mu isibo, babiri mu isibo, bagenda batwandika umuntu akamenya umunsi we. Ntabwo tukibwa muri uyu mudugudu. Ubujura bwaracitse, bwaragabanutse. Aho imidugudu iri rwose, aho aba bategarugori bakoreye umutekano, ubusamba bwaragabanutse. Ngo tumaze kwicara n'abaturage turavuga tuti twakora iki ku irondo rikorwa n'injoro, abajura bakaba ari kwiba ku manywa, dukora iki? Ubwo twishakamo ibisubizo turavuga ngo natwe ko abadamu dushoboye ibintu bya ku manywa ko biba bitagoye ntitwabafasha. Turicara nk'abadamu, abadamu bati natwe mureke dushyireho akacu kuko natwe turashoboye. Abadamu turicara turapanga, njyewe mfite amasibo 12. Tuvuga tuti mu buryo bwo kuborohereza nk'abadamu, uri sibo igisigaramo abadamu babiri, ubwo ni umubyizi umwe umuntu yitanze rimwe mu cyumweru. Ubwo mu masibo 12 hasigara abadamu 24, uri sibo hagasigaramo babiri, bagasigara basirikira bareba ku rugo rw'umuntu, umuntu urimo kugenda muri uwo mudugudu utazwi, bamubona bakamuhagarika, bakaduhamagara, bagahamagara n'abandi begeranye ati muzi uyu muntu tumubaze yava akajya. Rimwe na rimwe hari ibisambo bagiye bafata tumaze kubishyiraho. Umuco wo kwishakamo ibisubizo, kuko niba wowe ubona ikibazo kiri mu mudugudu, nta wundi muntu waza kugushakira igisubizo kereka mwebwe muhari. Hari n'ikindi, nk'ubu dufite za dutabarane z'abadamu, hajya habaho dutabarane zisanzwe z'abagabo batabarana, ako twarici nako turavuga tuti nk'abadamu nako twakora ikintu cyo kujya dutabarana. Umudamu yagira ibyago ari nko mu nzara, cyangwa se yafite n'abashyitsi benshi, tukagenda tukamufata mu mugongo, tugashaka inkwi, tugashaka ibyo kujya, tukegeranya, tugatekera abashyitsi bamugendere, ndetse tugakora no kumufuka tukamuha na ka peteroli, nawe agasigara ari nk'umuntu wagiye mu bitaro akareba icyo yirwanishayaho. Ntago ari ibyo byonyine by'irondo gusa dukora, hari n'ikindi ubungubu kindi twashyizeho rero nk'ihame mu mudugudu wacu, kindi cyadusangiyeho n'abagabo. Uwe yahagize umuntu urwara akarwara igihe kirekire, urabona hateye indwara za kanseri, umuntu akaba mu bitaro agasiga urugo rwe rugakena, hari igihe aba yagiye n'umugore amurwaza, udusigaye twifata nk'umudugudu tukajya mu murima we. Niba ari igihe cy'ihinga y'ibishyimbo arwaje umurwayi, tukagenda tukamuhingira ibishyimbo, tukamubagarira, ndetse tugakora no mu mufuka tukamushakira ingemu, twese umudugudu wose duteranyije n'ubuhari duherutse kubikorera, aryamye bo mu rugo yararembye, ariko tuba tumuri inyuma, ntabwo dutererana. Tubona umuntu yagize ikibazo ari umuturage wacu ngo abage yifashe, ahubwo turahaguruka twese tugashyira hamwe tugashaka igisubizo, kugira ngo ejo nawe atazasigara afite ikibazo mu rugo rwe atewe n'ubukene n'uburwayi.